Bakunzi ba Action TV rero turabasuhuje aho muri hose. Uyu ni wa mwanya televiziyo yacu cyangwa se televiziyo yanyu ya Action TV ibategura ibiganiro igenda ibagezaho ibiganiro byubaka, ibiganiro bitanga inama, ibiganiro bijijura ndetse ibiganiro rimwe na rimwe biba bigamije n'iterambere ry'umuntu. Uyu munsi rero tugiye kuganira byerekeye n'umuryango nyarwanda. Umuryango nyarwanda ni isoko y'imibanire myiza n'ishingiro ry'iterambere. Umuryango nyarwanda, uyu munsi tugiye kuvuga ku byerekeye n'umuryango nyarwanda. Mbere na mbere twerekana agaciro k'uwo muryango, agaciro k'umuryango nyarwanda, gutoza abantu kubana neza mu muryango no kubaka ejo hazaza habo heza. Iki kiganiro turabashishikariza ko mwagikurikirana mukumva impanuro, mukumva uburyo Action TV iba bategura iki kiganiro. Ntabwo aba ari ibiganiro byo kugira ngo abantu bumve cyangwa basige aho ngaho, oya, ahubwo ni ibiganiro byo kugira ngo umuntu wese ucyumvise, umuntu wese tuganiriye nawe, umuntu wese urebye ikiganiro abe yakivana n'isomo bishobora kumufasha mu buzima bwiwe bwa buri munsi. Turagira tuti rero bakunzi bacu, murakaza neza muri iki kiganiro umuryango nyarwanda. Uyu munsi rero turarebera hamwe uko twabana neza nk'abagize umuryango. Abagize umuryango ni abashakanye, abagize umuryango ni abana, abagize umuryango ni abavandimwe, ni abaturanyi. Umuryango ni wo musingi w'uburere, w'amahoro ndetse n'iterambere. Iyo umuryango wubatse neza, igihugu nacyo cyubakwa neza, kuko burya umuryango niwo shingiro rya byose. Iyo rero dusobanura umuryango nyarwanda, ubundi muri rusange umuryango nyarwanda ni iki? Ubusobanuro bw'umuryango nyarwanda. Umuryango nyarwanda rero si gusa abashakanye n'abana babo. Umuryango nyarwanda ntabwo uba uvuze abantu bashakanye n'abana babo, ahubwo aba ari urusobe rw'abantu bafitanye isano, urusobe rw'abantu bafitanye ubucuti cyangwa se bafitanye ubumwe. Abo nibo bita umuryango nyarwanda. Umuryango nyarwanda rero burya ufite ibiwuranga. Umuryango nyarwanda kuva na kera na kare wahoze ufite indangagaciro. Umuryango nyarwanda urangwa n'ubupfura. Ni ukuvuga ngo abagize umuryango nyarwanda baba bagomba kurangwa n'ubupfura. Abagize umuryango nyarwanda bagomba kurangwa no gufashanya, bagomba kurangwa no kumvira abakuze cyane cyane iyo ari abana, kandi nanone bakarangwa n'ubumwe. Iyo niyo ndangagaciro, izo nizo ndangagaciro kuva kera na kare zaranze umuryango nyarwanda. Mbese uyu munsi ubupfura, gufashanya, kumvira cyangwa se guhana amahoro n'ubumwe mu muryango byagiye hehe? Ko buri munsi duhora twumva abantu hirya no hino mu gihugu ngo umugore yishe umugabo, umugabo yishe umugore, aho yakora niba arayica n'abana be, arangiye nawe yiyahura. Bisigaye bibera umuryango nyarwanda. Umuryango nyarwanda usa nk'aho wabaye ibara. Umuryango nyarwanda ufite amahinyu rwose, ku buryo umuntu wese yawumvise, cyane cyane nk'abantu bakuru bumvise umuryango nyarwanda bifata impungenge bakavuga bati mbese ibi ngibi biri mu kutwerekeza hehe? Ubundi umuryango nyarwanda ugomba kurangwa n'indangagaciro z'ubuzima bwiza mu muryango. Indangagaciro z'ubuzima bwiza mu muryango mbese ni izihe? Ni iki gituma abantu ubu ngubu batacyumvikana? Mbese habuze iyo kugira ngo umugabo yice umugore, yice abana, narangiza nawe yiyahure? Habuze iki? Indangagaciro z'ubwo buzima bwiza bw'umuryango zagiye hehe? Mbere na mbere indangagaciro twagombye kugira mu muryango ni urukundo. Urukundo, indangagaciro ya mbere. Kuko uramutse ukunze mugenzi wawe, nk'uko ndetse n'abashinzwe mbese kwigisha ijambo ry'Imana bivuga, cyangwa se ibitabo dukangurira kumva ibintu byiza, amahame agenga umuryango, akuntu avuga urukundo, ubanza ahari iyo ndangagaciro abantu bose bayishyize aho, bayivuze uko igomba gukora, ubanza ahari umuryango nyarwanda watekana. Urukundo rurangwa no gufatanya hagati y'abantu. Urukundo rurangwa no kutavogera abandi. Ufite urukundo wowe na mugenzi wawe, uramutse ufitiye urukundo mugenzi wawe, cyane cyane mu bana,
uramutse ufitiye urukundo mugenzi wawe muturanye, uramutse ufitiye urukundo mugenzi wawe mukorana, ibintu byose byagenda neza, kandi muri icyo gihe muba mwubatse umuryango nyarwanda, umuryango mwiza, umuryango uzira amakemwa. Usanga abantu barabuze urukundo, aho usanga abantu bakorana, umwe areba hirya yareba wundi akumva atamwishimiye, kandi bose nyamara bataheruza umugozi umwe. Umuryango nyarwanda ukwiye kugira indangagaciro z'urukundo. Hari indi ndangagaciro rero, indangagaciro ituma umuryango nyarwanda ugira ubuzima bwiza, ariyo bita guhana umwanya no kuganira. Guhana umwanya no kuganira. Guhana umwanya no kuganira si uguterana amagambo, si uguterana amagambo cyangwa se ngo usange umwe aravuga ibye, cyangwa se ngo usange umwe ngo ahuje n'undi. Oya, si byo bishatse kuvuga, ahubwo bisaba yuko guhana umwanya no kuganira buri wese agomba kumva mugenzi we, buri wese akumva aho yerekeza ibye, hanyuma barangiza kumva, buri wese amaze kumva uko mugenzi we atekereza, bakabifatira umwanzuro bagashyira hamwe. Iyo ni indangagaciro, guhana umwanya no kuganira. Mbese kuganira uyu munsi byagiye mu muryango. Ubu ngubu usigaye usanga abantu baganira na WhatsApp, usigaye usanga abantu baganira na TikTok, usigaye usanga abantu baganira na Facebook. Ugasanga umuntu wenda aratashye avuye ku kazi nimugoroba, agiye kuri chat amasaha 3 agahera nka saa 12 za nimugoroba, cyangwa se utashye bugorobye ibyo saa yigiye imbere nka saa 3, agiye saa 6 z'ijoro ari kumwe na mugenzi we ngaho muri salo, cyangwa se ahantu bandi bawe na mu gitara simbizi, ariko buri wese ari mu bye, buri wese arimo gucatinga, undi ari kuri TikTok, yewe buri wese afite ibintu bimuhugije. Nyamara kandi uwo mwanya babata yagombye ko ari umwanya wo guhuza ibiganiro. Guhana umwanya no kuganira, indangagaciro iranga ubuzima bwiza. Indi ndangagaciro igomba kuranga ubuzima ni ukwizerana. Kwizerana ni umusingi w'umubano uhamye. Mbese wowe utakizera mugenzi wawe, mbese ubona mugenzi wawe ukamubonamo igitotsi, mbese wowe ubona mugenzi wawe ukamusangamo nta cyizere kimufitiye, icyizere wari umufitiye mbere cyagiye hehe? Turavuga ko kwizerana ari umusingi w'umubano uhamye. Ni ukuvuga ngo niba utakizera mugenzi wawe, n'ubundi umubano wawe nawe urageraniwe. Ni ukuvuga ngo niba utakizera mugenzi wawe, n'ubundi umubano wawe nawe uri mu marembera. Niba utakizera mugenzi wawe, mbese uzizera nde? Iyo ndangagaciro yo kwizerana ni indangagaciro rwose buri muntu wese yagombye kugirana na mugenzi we. Twavuze ko kubaka umuryango, ntabwo umuryango ugizwe gusa n'umugabo n'umugore n'abana, ahubwo izere n'abavandimwe bawe, izere n'abaturanyi bawe, izere n'abandi bose mukorana, n'abandi bose mukunda kubana nabo mu buzima bwawe bwa buri munsi. Kwizerana, umusingi w'umubano uhamye. Iyo utizeye mugenzi wawe, niyo umusize ku kazi wumva ari bugukorere nabi. Iyo utizeye mugenzi wawe, niba utumye ahantu wumva atari bukuvugire nk'uko wagombye kwivugira. Mbese ukwizerana hagati y'umuryango nyarwanda kwagiye hehe? Hari n'indangagaciro yo kwirinda amakimbirane. Kwirinda amakimbirane mu muryango, kwirinda amakimbirane aho dutuye, kwirinda amakimbirane aho tugenda, kwirinda amakimbirane mu bo duhura nabo. Kwirinda amakimbirane bituma abantu bakemura ibibazo byabo hakiri kare. Ni ukuvuga ngo mbese iyi ndangagaciro yo kwirinda amakimbirane bigeze ubwo umuntu afata mugenzi we akamugirira nabi, akagenda ahonda agatoki ku kandi ati nyabune kuri araraye ntaraye, aririwe ntaraye. Mbese ibyo byose byazageza ku cy'abantu mu muryango nyarwanda. Kuba wowe wenyine ushobora kuba uri nyamwigendaho, kuba ushaka ko abantu bose bahora baguhanze amaso kubera amakimbirane uhora uteza muri sosiyete nyarwanda, mu muryango nyarwanda, mbese we wumva bikumariye iki? Ibibazo bigomba gukemurwa hakiri kare, abantu bakabiganiraho, bakayifatira umwanzuro, amazi atararenga inkombe. Twebwe ibi ngibi iyo tubivuga, turabivuga tukabisubira. Twaravuze tuti twarabonye umuryango nyarwanda ibyahabaye, twarabonye umuryango nyarwanda ibyahabaye.
kugeza ubwo byageze kuri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994, imbaga ikorekwa, abantu bakica abandi. Mbese uko kwizerana urwo rukundo ruba rwagiye hehe? Turababwira tuti kwirinda amakimbirane, kwirinda ko mugenzi wawe buri gihe akona nk'igitotsi. Ibyo bintu umuryango nyarwanda byagiye hehe? Kwirinda amakimbirane mu muryango, kwirinda amakimbirane n'abavandimwe, kwirinda amakimbirane n'inshuti, kwirinda amakimbirane n'abo muturanye. Ugasanga mugenzi wawe muturanye ntabwo muvuga rumwe, ugasanga mugenzi wawe muturanye yewe ubanza hari aho umwe aciye undi yumva yacisha umuriro. Mbese ibyo ngibyo bizatugeza ku ki banyarwanda, muryango mugari? Ibyo rero turimo turabiganira, ariko tugomba kumenya yuko n'ibyo byose tumaze kuvuga haruguru, kwirinda amakimbirane, kwizerana, guhana umwanya no kuganira ndetse n'urukundo, iyo bitabonetse hari ingaruka umuryango nyarwanda ugomba guhura nazo uko byagenda kose. Umuryango nyarwanda udafite ukwizerana, umuryango udafite kwirinda amakimbirane, umuryango udafite urukundo urasenyuka. Iyo umuryango kandi wasenyutse, ubwo abana bo baba bakigiye ku ishuri. Iyo umuryango wasenyutse, ntabwo umuryango uba ugitahiriza umugozi umwe. Iyo umuryango wasenyutse, buri wese ateshuka ku nshingano yari ashinzwe. Izo ni ingaruka mbi zituruka ku muryango utabanye neza. Umuryango utabanye neza buri gihe haba hari ingaruka mbi. Ibibazo by'imibereho mibi biratangira. Abantu iyo badafite ubwizerane mu muryango, izo ngaruka zose turimo kugenda tuvuga, hahita haziraho ubukene. Niba umuntu yavuga ati njyewe wenda nakoreye amafaranga 500 cyangwa se yakoreye 3,000, ndabizana mu muryango, nyaboneka dukiranure ibibazo dufitemo, icyo gihe buri wese akura yishyira. Ubwo ubukene buba bwarutashye. Ubukene buba bwatashye umuryango wawe. Wowe umenya yuko niba unakora n'amafaranga 100,000 ariko ukaba nta mutekano, ukaba nta rukundo, nta kwizerana ufitanye n'uwo mubana, menya ko byanga bikunze urakurura ubukene mu muryango wawe. Urakurura ubwigunge, kubera yuko izo ngaruka mbi zigomba kuzakugeraho. Ingaruka y'ubwigunge n'agahinda gakabije. Ukorera amafaranga, uri umukozi wa leta, ariko agahinda gakabije uragafite. Uvuga uti nyaboreka ngewe umugabo wanjye, umugore wanjye, se muri makeya ntabwo tuvuga rumwe, ntabwo twizeranye. Umugore wanjye cyangwa umugabo wanjye ntabwo turose ngo tubanye mu mahoro. Urabyuka ukitunganya, ndetse yewe ukatsa n'imodokari yawe ukajya ku kazi muri ofisi ikomeye, cyangwa se aho witeguriye ubwawe wagombye kuzagira ushakira ubuzima bwawe. Yewe bamwe ndetse bakubona nkaho wagashize, ariko ufite agahinda gakabije. Ufite ubwigunge mu mutima kubera yuko umuryango wawe udatekanye, kubera yuko mubana mutizeranye, kubera ko mubana nta mubano mufitanye, kubera ko mubana mufitanye amakimbirane. Ufitanye amakimbirane nyamara n'uwo mubana, ufite amakimbirane n'umuturanyi wawe, ufite amakimbirane n'inshuti, ufite amakimbirane ndetse n'abo mukorana. Ibibazo by'imibereho yawe nyamara birageraniwe. Kuba rero ugaragara nkaho ukeye ku mutima kandi nyamara hijimye, kuba ugaragara nkaho ukeye mu maso kandi ufite ubwigunge mu mutima, ibi byose ni ingaruka mbi zituruka ku muryango utabanye neza. Umuryango rero utabanye neza utatanya imbaraga, igihugu nacyo kigasubira inyuma. Umuryango utabanye neza ucikamo ibice, n'igihugu nacyo kikagabanukirwa, ndetse rimwe na rimwe ugasanga igihugu kirimo gusenyuka kubera yuko kiba kirimo abantu badafite imbaraga cyangwa se badashyize hamwe kugira ngo bagikorere. Urumvikana ko rero uko bukeye n'uko bwije umuryango nyarwanda wagombye gushyigikirwa, umuryango nyarwanda wagombye guterwa inkunga, umuryango nyarwanda wagombye kuba buri wese avuga ati muryango nyarwanda aho ndi hose nagombye kurwanira ishyaka. Ubwo rero ibyo biragomba kuba uruhare rwa buri wese mu kubaka umuryango utekanye.
Kubaka umuryango utekanye rero buriya bihera ku babyeyi, bagomba kurera abana babo neza ndetse bakababera n'urugero. Kurera abana neza ababyeyi ni inshingano zabo, kurera abana neza ni inshingano za buri mubyeyi, ndetse buri mubyeyi wese akabona umwana nk'uwe kandi akamubera urugero rwiza. Urwo ni uruhare rwa buri wese mu kubaka umuryango nyarwanda, umuryango utekanye. Mu muryango nyarwanda rero abana nabo bagomba kumvira, abana bagomba kwiga kandi bagatozwa indangagaciro hakiri kare. Ubu biratangaje, uhura n'umwana ugahura na babiri ugahura na batatu, nta mwana ukibwira umuntu mukuru mbe mwaramutse. Nta mwana ushobora guhura nawe mu nzira wakubwira ngo mwiriwe. Bigaragara yuko indangagaciro zagombye kuranga abatoya ubu zararangiye. Mbe muryango nyarwanda urerekera hehe? Niba wagenda usuhuza abantu umwana akakubwira ati ariko mama, ariko papa, njyewe ndambiwe kugendana nawe kubera yuko ugenda usuhuza abantu bose unyuzeho. Umva, wowe usuhuza abantu bose kandi uzi ko ari indangagaciro watojwe kuva kera ukiri mutoya, ariko arumva bimubangamiye. Mbese indangagaciro y'urukundo, indangagaciro yo kubahana iri hehe? Niba uwo mwana wawe adashoboye gusuhuza abantu ikintu cyoroshye n'umwuka yaramukajya yahawe n'Imana, ntabe yabasha kuwusuhuzanyamo abantu, indangagaciro ari mu gutozwa ni izihe? Uruhare rero rwa buri wese rugomba kugaragara kandi nanone abantu bashyigikiranye, abantu bakubahana, bagatabarana kandi bagafashanya. Ibyago bya mugenzi wawe ntibikabe ibyishimo byawe. Niba mugenzi wawe yagize ibyago ntukamwishime hejuru, niba mugenzi wawe yagize ibyago ntukavuge ngo awa, kuko uyu munsi niwe ariko ejo ni wowe. Birasaba rero ko abantu bose bagombye kugira ubufatanye, bagafatanya muri byose, bakubaka ibyabo ndetse bakubaka igihugu muri rusange. Biragaragara ko rero muri iyi minsi ubushake cyangwa se kubahana, gutabara no gufatanya bisa naho rwose buri muntu yabaye nyamwigendaho. Ibyo nabyo biri mu gusenya umuryango nyarwanda, biri mu gusenya umuryango, ugasoma umuryango udatekana. Turashaka rero kuvuga yuko gushyigikira imiryango ibanye neza byagombye kuba ihame. Gushyigikira imiryango ibanye neza byagombye kuba ihame, ariko nanone imiryango nayo ibanye nabi yagombye nayo kwegerwa, ikigishwa amazi atararenga inkombe. Abantu bagombye kuba ingero zifatika, abantu bagombye kuba ingero zigendera, abantu bagombye kuba nta makemwa mu ngeso zabo nziza. Ni ukuvuga ngo rero niba wowe ukurikiye iki ikiganiro twabateguriye mu mibanire myiza y'abantu, ikiganiro twabateguriye uyu munsi kuri Action TV, turagushishikariza yuko iki kiganiro wajya ucyumva, ariko kandi nanone wanacyumva tibiga nka bya bindi ngo ni amasigara cyicaro, ukacyumva ukagisubira ndetse ukumva yuko indangagaciro ziranga umuryango nyarwanda, isoko y'imibanire myiza n'ishingiro ry'iterambere ari wowe ubwawe, ari we na mugenzi wawe. Kubera yuko kuba nyamwigendaho cyangwa se kutagira inshuti cyangwa se guhara abantu bari mu makimbirane, ibyo byose ntacyo byatugezaho. Turasaba rero iki? Turasaba ko umuryango nyarwanda waba nka cya giti, igiti cyatewe mu butaka bwiza. Dufate umuryango tuwugeranye nk'igiti, iyo wita ku mizi amababi arashibuka. Umva umuryango nyarwanda ko turawugereranya n'igiti, ngo iyo wita ku mizi amababi arashibuka, imbuto zikera. Ni ukuvuga ngo iyo imbuto zimaze kwera, abubaka umuryango cyangwa se icyo giti kiba cyatanze imbuto, abantu barasoroma, bagasoromaho ibintu bifite ishingiro. Ubwo ni ukuvuga ngo kubaka umuryango nyarwanda ni ukuvuga ngo ni inshingano ya buri wese. Turi kugereranya n'umuryango nyarwanda nk'igiti, iyo wita ku mizi, uburere bw'abana bacu ni ukuvuga ngo nabwo buzaba bwiza. Ubwo amashami yashibutse, amababi yajeho. Uko kandi abana bacu tubarera neza niko bazagira imico myiza. Imbuto ubu ngubwo zabonetse, nyaboneka
uko tugenda dukora, uko tugenda turamuka, uko tugenda twirirwa, uko tugenda duhura n'abantu, tugerageze gukemura amakimbirane dufitanye nabo, tugerageze gutabarana muri byose, kubera yuko gutabarana nka ya siroga ndetse ahubwo ubu ngubu iranga polisi bati buri wese abe ijisho rya mugenzi we, buri wese abe ijisho rya mugenzi we. Ibyo byose nitumara kubigeraho tuzubaka igihugu twifuza. Turazirikana rero kandi tukumva yuko igihugu ari nko gushyiraho itafari, ariko nanone iyo twubaka igihugu tuvuga yuko tudakoresha amatafari gusa, ahubwo twubaka igihugu twubaka n'imiryango. Kubaka igihugu ntabwo ari ugushyiraho amazu, kubaka igihugu ntabwo ari uguharura imihanda, kubaka igihugu ntabwo ari iterambere umuntu arimo kubonesha amaso gusa, ahubwo kubaka igihugu ni ukubaka umuryango, kubera ko umuryango niwo shingiro rya byose. Nshuti za Action TV, turashishikariza gukora subscribe niba mwakurikira ikiganiro, kandi nanone tubashishikariza ko muzakomeza gukurikirana ibindi biganiro bizaza. Tubafitiye ibiganiro byinshi, ibiganiro bitanga inama, ibiganiro byubaka. Ntabwo ari bya biganiro by'abubu, oya, ni ibiganiro bijyamo inama, ni ibiganiro bijya inama, ni ibiganiro byubaka, ni ibiganiro byigisha. Uyu munsi rero tubaye dusubikiye aha ngaha, naho ubutaha.